Ibyo by'iki gihe bitagihaza abantu ni ibiryo nyabaki. Sinzara turahegera dute mana? Mana niyo twakwirira akawunga cyo ifataga mu nda. Dore ibikoma byaratunaniye se mana turabigenza ute? Ga data we. Se David yabyutse mwa. We David. Ukiri gute kiri gute? Ni neza mwana utinzara yisha abantu. Cyawe ntago zikiriho tagasha. Kagira inkuru. Mwajya mutajya nta kibazo. Udufaranga twose mfite ndi kudusevinga ngiye gusohora indirimbo. Basi si waje. Ibereye umuhanzi sinakora. Basi ngo genda urebe mu safuriya ugihere n'ibiko. Oya ndi kukubwira ikiriho. Nzi kubyina nzi kuririmba. Ikiriho ni gusohora indirimbo. None indirimbo wabyina ni iyihe? Jazira ama hip hop yose nayabyina. Na zira zo kumansura zikugira gutya. Ntacyo nabishobora. Ngo mbyinira ko kumansura ntacyo. Kumansura ngo yo ndabyinira amatangazo barayabyinaga. Ngaja kunzanira ibiko. Ahubwo papa yagiye ngo tumunamusaba amafaranga mwanya cyakwisoye indirimbo kwiga byarananiye. Papa rero tumusoye si cyavuye cyakwemera wenda tugikore. Reka nkubwire ndamutse mvuze ngo ngiye gusubira ku ishuri nabwo ati rovi ibintu byanze cyangwa gusubira ku ishuri guta nka minesi ya 50 batinya ko bashora mu ndirimbo ndazaho mbanyurubwo nkigendera ntacyo cyavuye nubwo kiriraga tuje ko caka 50,000. Arashobora ariko none ariko man umva bari barabimbwiye umuntu ave ku ishuri n'inzara yose nindangiza nsange mutatetse ariko muraba uretse uri kuzayifasha nka kombe k'abana rwiguru cya ucyo sa kombe k'abana niba twiriwe hasi ibyo kurya wabizanye tukanga kubiteka hari ibyo wazanye murabunga gusa umva bagiye gusohora indirimbo indirimbo izakomeye ngiye gusohora indirimbo ahubwo fata ibitabo ujya ku ishuri ibitabo si ibitabo ikindi nura umusaza uri kumenekurana bona yaje dana nangwa namwe mufite amagambo yo kuvuga twe amagambo bwaradushiranye kubera ko muri gusakuza mwabaye ni sawa none ko muri gusakuza habaye iki kirima arimo abari barabona. Ejo kwa mbere kuririmba kandi rero nimba mfite amafaranga amakaye ndabagurira dore iki cyo ntabwo ibyo mu kazi mbabarira ntazongera mbabarira we mbabarira jewe nshaka gusohora indirimbo mugoroba n'ibiryo nzayisohora bidahaza wiga si biki ntacyo nizi pa ibiryo muri guhaha byandambiye pe. Urashaka indirimbo kariya gasore niko kamwishe Ravida yarigize ikigomeke hano surera nakuwe reba ukuntu hasi reba ariko shaka nze ndamenya ibyanyu naho bihorere.